Moroku, Yitichumu, Uranganzira, Ushote, Mumide, Hoyenavani, Mumijiri, Ajen Yube, Atawanga, Mieruana, Mukovazira. Amahoro kuri wowe nk'uko uyu muhanzi abiririmba. Ndagusuje cyane kandi nkwifurije gukomeza kugubwa neza ngo uhe ikaze muri iki kiganiro gito tugiye kugirana. Ni ikiganiro ndibuze kwibanda ku bikorwa bya ARJ Iseka nk'umuryango w'abanyeshuri barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Njye ndi Muhire Kamarade. Mu ntege nke za ARJ igira harimo kwibuka, kwirinda, guharanira kubaho neza ndetse no kurerana. Ibi bigaragara mu bikorwa bitandukanye by'ubuzima bwa ARJ aho iri hose mu Rwanda. ARJ ni umuryango w'abanyeshuri bo mu mashuri makuru na za kaminuza, ukagira na GARJ, ni ukuvuga abanyamuryango ba ARJ ariko batakibarizwa ku ntebe y'ishuri. Hari ku wa gatanu ubwo ARJ Iseka yasozaga icyumweru yise Humura Nturi Wenyine, igikorwa cyari kigamije kwegera abanyamuryango bayo. Ni igikorwa cyatangiye ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa gatatu, gisozwa ku itariki ya cumi z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'2017 turimo. Gusa umunsi ukurikiyeho ARJ Iseka yagombaga gutangirana n'ibindi bikorwa bya ARJ na GARJ byatangiriye mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Mata, bikaba bikomeje kugeza n'ubu. Nguha ikaze none muri iki kiganiro gito tugiye kugirana, gusa ndibanda ku bikorwa ARJ Iseka yari imazemo icyumweru. Ni ibikorwa byari byiganjemo kwegera abanyamuryango bayo bitabwaho mu buzima babayemo bw'ishuri, abari bakeneye ubufasha kurusha abandi bakemura ibibazo by'icumbi, imibereho ndetse no kubaha ubundi bufasha. Iki gikorwa ngo ni umwihariko wa ARJ Iseka, ngo gitandukanye n'icyo ARJ itegura nubwo bifitanye isano. Izaye Niyonkuru ni umuhuzabikorwa wa ARJ Iseka, aradusobanurira impamvu y'iki gikorwa n'uko cyatekerejwe. Twateganyije igikorwa cya Humura Nturi Wenyine. Twagiteguye mu by'ukuri hari ikindi gikorwa kirimo gitegurwa cya ARJ Week. Twebwe nka ARJ Iseka tugira ibikorwa byinshi dufashamo cyane cyane abacitse ku icumu ndetse natwe ubwacu. Kenshi hari igihe tugenda tukibanda ko hanze gusa, twibagirwa twebwe ubwacu mu by'ukuri yuko hari abagifite ibikomere, hari abagifite ibibazo birenze ubushobozi bwacu. Twaricaye hamwe na bagenzi banjye tubona yuko mu by'ukuri natwe ubwacu hari icyo dukeneye kuba twamarira bagenzi bacu. Turavuga duti muri iyi minsi turimo twitegura kwibuka abacu bazize Jenoside, harimo bagenzi bacu twigana bababaye, twagombye kuba twafasha kugira ngo mu by'ukuri babone yuko nubwo hari imiryango bahuriramo muri famiye hano muri Iseka, babone yuko mu by'ukuri bagenzi babo babibuka babatekerezaho. Twirinze rero yuko baheranwa n'agahinda, harimo abafite ubushobozi bukeya. Twaravuze duti ni byiza yuko nabo twagombye kubageraho, tukabereka yuko atari bonyine, dore yuko n'insanganyamatsiko ibisobanura ni Humura Nturi Wenyine. Amahoro ku giti cy'umuntu, uburenganzira bushobotse. Kuva ku itariki ya gatandatu kugeza ku itariki ya cumi hasohowe amafamiye cumi n'imwe yose agizwe na ARJ Iseka. Uwasurwaga yagombaga kuba yaratoranyijwe na bagenzi be. Uyu ni David Mwumvaneza, ni umuhuzabikorwa wa ARJ Iseka wa kabiri wungirije, aratubwira uko ibikorwa byakorwaga nubwo bitari byoroshye kubihuza n'amasomo. Mu by'umwihariko mu bikorwa byose bya famiye tukumva ko tugomba kubana, ari nayo mpamvu twatekereje icyo gikorwa cya Humura Nturi Wenyine, kuko twatoranyije abana cumi n'umwe bageze umuryango ARJ Iseka amafamiye uko ari cumi n'umwe. Buri munyamuryango arateganyijwe ibihumbi makumyabiri byazamufasha, ariko tureba neza kuko ntago aha umuntu amafaranga, burya amafaranga ni ikintu cyiza ariko mu buryo bwo gukoreshwa nabwo rimwe na rimwe kidakoreshwa nk'uko bikwiriye, nk'uko umuntu aba abiteganya bitewe n'ibibazo umuntu aba afite atandukanye. Ariko turavuga ati nimba turi umwe, reka dushake ibintu byose twabyaba bisa kugira ngo n'ugifashe afate ikintu gisa, kuko nka cya giciro nk'icyo yari agenewe. Ndumva twe twarabageneye kugurira kawunga ndetse n'umuceri, harimo n'ibirayi, tubagenera n'amafaranga
mu bibazo nda bafite muri mu mazu batuyemo cyangwa amacumbi babamo, ndetse by'umwihariko akabaho kugira ngo tubasure tubaganirize abafite ibibazo bijya bitandukanye. Mwabihuzaga gute n'amasomo kubera ko nibaze ko ari abanyeshuri nabo? Cyo ntabwo cyari kitworoheye kuko orere yacu kubipanze ntabwo ari orere navuga ko ibitworoheye ku buryo ki isaha n'isaha wabona umunyeshuri cyangwa se abanyamuryango, kuko amasomo atangira mu gitondo saa mbiri agasoza saa sita, nyuma y'amasomo tukatangira isomo saa munani by'umwihariko akarangira saa kumi n'igice cyangwa se saa kumi n'imwe na makumyabiri bitewe n'umwarimu mufite n'amasaha n'afite ndetse n'isomo mufite. Gusa kubwo mutima ukunda twarabikoze kandi numva twarabikoze neza, habayeho kwigomwa ku buryo twabikoraga nyuma y'amasomo kuko niyo ya mbere yatuzanye hano, tukabikora nyuma y'amasomo kugira ngo igikorwa nacyo kigende kandi kigende neza. Bavuga amahoro bahishe imihoro inyuma. Bamwe mu basuwe n'abasuye barashimangira urukundo rwagakwiye kuturanga. Uyu ni Kayitesi Ange nawe yarasuwe, yashimiye cyane uburyo umuryango umuzirikana. Naho Cyusa Jean Paul yahoze ari umubyeyi muri famiye Icyusa mbere y'uko ihuzwa na Humura maze bikaba Icyusa cya Humura, arasaba guhozaho ibi bikorwa byo gusura abavandimwe b'umuryango aha bari bateraniye ho Kayitesi Ange atuye. Twakomeje kuvuga cyane ku kintu bita urukundo, kugira ngo urukundo ni rwo rwabuze mu bantu, iyo ruhari ibintu byose bigenda neza. Aho ngiye icyo nababwira ni uko twashimangira intambwe twateye, uko turimo kwitabira ubu ntibisubire inyuma ahubwo tukabyigiza imbere. Buriya twebwe dufite ikintu kinini duhuriyeho, nubwo tuvuga ngo duhuriye ku rukundo ariko twe dufite amateka duhuriyeho, na n'uyu munsi ariyo ya mateka twebwe atatwemerera kubaho nk'uko abandi bose babayeho hariya ku muhanda. Twebwe tugamije kubaho neza tugakundana aho abandi batari nk'uko nabikubwiye mu ntangiriro y'iki kiganiro. ARJ Week ni igikorwa gikorwa mu bikorwa bisa nk'ibi ngibi ARJ Iseka yakoze birimo kwegera inshuti n'abandi batishoboye. Byatumye mbaza umuhuza bikorwa wa ARJ Iseka aho bitandukanye n'igikorwa bari bamaze iminsi bakora. Navuga yuko ibyacu tutabikoze ni intangiriro kuko Humura Nturi Wenyine Week irareba abanyeshuri baba muri Iseka, abanyamuryango ba ARJ badafite ubushobozi buhagije, nubwo wenda twese tudafite ubushobozi buhagije ariko ababaye kurusha abandi. Bitandukanye na ARJ Week, ntabwo ARJ Week ireba abanyamuryango ba ARJ, ireba abanyamuryango bake ba ARJ, ikareba abarescapé muri rusange, ikareba n'abagize uruhare mu kurokora abarescapé. Mu by'ukuri ntabwo navuga yuko ari ibikorwa bihuye, ni ibikorwa bitandukanye ariko byuzuzanya. Tugana ku musozo w'iki kiganiro, Vidya Numva Neza arashima abantu bose bafatanyije kugira ngo ibikorwa bibashe kugerwaho. Noneho no gushima cyane cyane ababyeyi, abana ndetse n'abagize uruhare cyane kugira ngo iki gikorwa kigende, abakomiseri n'abandi bagiye batandukanye badufite ingabo mu bitugu kugira ngo iki gikorwa gikomeze kandi kigende neza. Hari aho byageze ugasanga noneho gahunda yakagombye gutangira saa kumi n'imwe n'igice ugasanga irengejeho amasaha, ariko barayihanganiye kandi numva twarabikoze, ndetse n'uwo twasuye nawe yabaga yishimye anezerewe, by'umwihariko na famiye nayo ubwayo yarishimaga muri rusange. Wana Omar Imani,
wanachotaka ni amani wanaomba na imbere heza hararanirwa kandi mu buzima nta kujinjika dukenyere dukomeza imihigira komeye kandi rakomeje nanyi ndagushimiye cyane nkwifurije gukomeza kugubwa neza njye umvaga ndi kamarade muhire ukomeze kugira ibihe byiza duharanira amahoro mu mitima yacu